twongeye kubasuhuza tubifuriza ibihe byiza bakurikira Bwiza TV nkuko bisanzwe tubararikira gukurikirana ikiganiro tugiye kubagezaho tubasaba kandi gukora subscribe ahantu hari inyuguti zitukura hasi ndetse ukaba wanakora commentaire ku nkuru tubagezaho wamara kwa commentaire ukanasharinga uvuga utereka nsangize nabandi ariko kandi hari ikintu nakunda kwibagirwa habaye nibitanoze ukaba bitubwira kugira ngo turusheho gukora ibintu neza kurushaho muri aka kanya rero tugiye gukora ikiganiro icyo kiri bwibandeho nk'ingingo z'ingenzi turakivugaho mu kanya mbanje kubereka umutumire wacu ndetse bishobotse twajya dukorana kenshi mu biganiro nk'ibi ngibi ibumoso bwanjye rero murahabona mugenzi wanjye reka mureke yivuge oya mvuga nacyo giye mvuga navuga Jabo Jean Marie ariko nawe ubwawe ibindi ukabyongeraho Jabo Jean Marie ni muntu ki Jabo Jean Marie ni umunyarwanda n'umunyarwanda nyarwanda abandi bose nk'abandi bose abanyarwanda nk'abandi bose akaba umunyamakuru kaba n'umunyamakuru cyo gituma naje na hano kugira ngo tuganire nari mbikumbuye warubikumbuye iyo uvuze ati warubikumbuye rero hari wabyumva yavuga ati se ugo rukumbuzi ni rukumbuzi ki ariko uko biri kose Jabo Jean Marie ni umunyamakuru ushobora kuba umaze igihe kirekire muri uyu mwuga ndetse ntekereza yuko nta bigira ibanga waba uri nka roro modo wanjye kuko nkubuze nkiri muto cyane nkiri umwana rwose kibasha kumva radiyo cyangwa iriya Jabo Jean Marie urugendo rwawe rw'itangazamakuru niba atari ibanga mwaba mwararutangiye ryari amateka yawe muri uyu mwuga ni ukuva ryari meze gute urugendo rwo mu itangazamakuru se warugira ibanga gute ko biba bikomeye no guhunga mikro iyo uvugira muri mikro bya bibanga bite urugendo rurerure rwatangiye muri za 82 na 83 yego umva ko ashize imyaka itari mike ndi muri uyu mwuga kandi n'umwuga nkunda cyane n'ukunda cyane ubwo mu 83 niba atari ibanga wari ikinyamakuru cya mbere Jabo kubera iyo umuntu ari nk'umukinnyi w'umupira ashobora kuvuga ati ikipe nateyemo bwa mbere shoti ni ikipe iyi niyi mwaba mwakoreye hehe mutangira umwuga nari rutayizamu wa radio televiziyo yo mu gihugu cy'u Burundi iyi radio RTNB nari rutayizamu kuri mikoro cyangwa ku kibuga kuri mikoro nari rutayizamu mbaza myugariro abandi harya n'ibana hari niba bakina mu wa gatanu mbega ntabwo ndare umupira ngo nkurangize kuko ugira iminota myinshi navuze ko cyo kora bawukize nko ku minota 15 nawe bari kimota 190 ni myinshi igituma mbivuga rero nuko iyo uvuga ni rutayizamu cyangwa nkavuga myugariro myugariro ni wa defense ni defense mu defense no akaba ona keperi abanyeza nuko muri uwo mwuga yego nagiye nca muri za mu buzi bwinshi ariko bwo muri uwo mwuga mu buzi bwinshi nawe nk'umunyamakuru urabizi hari igihe presenta journal hari igihe gusoma makuru hari igihe ujya kuyatara buriya birabisikanye nuko ubukene ari bwinshi nyine mu bihugu byacu ubundi uyatara si wayasoma abigenza gute hari uyatara neza adashoboye kuyasoma neza hari uyasoma neza adafite iyo system yo kuyatara utero giye nakinaga mu defense niki warataraga abandi bagasoma cyangwa warataraga ukanasoma narataraga nkanasoma icyo nakoraga gusa ni ukwiyumva genyine ibyo abandi barabyumvaga ariko harimo imyuga myinshi muri mutangazamakuru ari utara amakuru cyangwa kuyasoma noneho wajya muri domaine y'ibiganiro nk'ibi ngibi hari kubiproducinga wajya mu by'imiziki hariho nabyo kubicukumbura nabyo ukabiberamo modo bishatse kugaragaza yuko urumva nakinye poste nyinshi nibyo nashaka gusa nibyo nashaka kuvuga bishatse kuvuga ngo rero ubundi kandi navuze ngo urumutumire mushya n'iki byose kandi tuzakomezanya mu bihe bitandukanye ntabwo tubigira ibanga abantu benshi twakomeje guhatana turwana urugamba rwo bwiza.com na bwiza media ndetse na bwiza tv nk'uko tubivuga atari ikinyamakuru by'umwihariko cyo mu Burundi kuko abantu benshi bavuga ngo turabi Burundi ntabwo tubyanga Burundi n'abavandimwe
ariko ubanza noneho ibi ngibi uvuze biza kongera makanovera cyane muri iki kiganiro aho ntekereza ko ushaka kugifite audience muri kirya gihugu baradukurikira cyane bari uvuga ati yo dore Jabo wacu abantu abo bantu re si nibyo gusa ahubwo navuke aho hitwa mu bwiza none amatabye amavuta ubwiza bwongeye kuba mu wundi bwiza ndobona nubwiza bwansanzi wacu yego cyane rwose hanyuma nyine ubwo rero uratangiye Jabo muri za 83 kuri radio television nationale du Burundi RTNB ahandi rero ni hehe ahandi hariya naratinze cyane urumva nakubwiye ko nari muri za nakinaga nuza poste nyinshi yego ugiye duhinduye cyane naratinze cyane hari n'igihe byagiraga gutya nkabiyagarikaho gato ariko simbe mbyagaritse burundu ukajya mu bindi oya singiye mu bindi ariko nkajya mu mahugurwa namaki namashuri nkagaruka ngakomeza kugeza ubwo rero 94 igihugu cyacu kibonetse kibohowe nanjye ndavuga nireka ntahe nawe uravuga utereka reka utahe benshi rero hari abaravuga ati buriya se buriya twabanaga uruhariya hirya noneho bisobanuye ko niba ndyumva neza wari kuri radio Burundi mu buryo bwisanisha n'umwene gihugu kavukire mu Burundi oya nari niki cyatunguye abantu muri icyo gihe urimo kuvuga nari hariya ahubwo benshi uvaga Jabo ni bari bazi ko ari kinyarwanda hari abanyitaga nanjye byantunguye nari kubikubaza kubera ko byangoye kumenya ko uje umenye kinyarwanda kubera ko kumenyera mu buri bw'igifaransa cyane ko kubitangaza abenshi batangiye kumva nyine ntabwo turi benshi cyane mu Rwanda nibaza ko bitwa abajabo ariho nabakari ni Jabo hari benshi Jabo ariko abenshi batangiye kubisobanukirwa cyane cyane nk'abavaga mu bihugu by'u Burundi kubiririya ndirimbo yacu y'igihugu ndirimbo y'igihugu yavuga ati girija bugira ijambo none bavuga ati ati na wa wunde se ni nuko Jabo rero urabaye kuri radio y'u Burundi mu bitandukanye 94 birumvikana ni washatse kuvuga ko ari igihe abantu barimo bataha mu gihugu 94 94 abantu bari barataha mu gihugu ndi muri abo bantu ndaje 94 urabizi ko n'igihugu cyari kimeze yego cyarasenyutse sinavuga ko cyari gifukamye ahubwo cyari cyararambaraye urumva rero twategezaga natwe gutanga umusanzu wacu kugira ngo turebe ko iki gihugu cyakongera kigahaguruka kugira ngo igihugu cyongere gihaguruke mwahise mutangirira kuri radio Rwanda cyangwa hari agace katumwanyuze kuri radio muhabura turi ubwo radio Rwanda yari itangiye nayo iriyo yisanasana itangira yisanasana kuko ibyuma byinshi banza nimba nibuka bari barabitwaye barabijyanye muri za Congo hariya bagiye babisahuye oya ndibuka rwose ko hari umwe mu bantu niba yari yarahunganye umwe mu bikoresho ngageze igikongoro ngaragaruka ayo makuru banza narayumvise nubwo nankiri mutoya byumvikana ko kwa kugenda mwegeranya ibikoresho kwegeranya ibikoresho twasigaye ubwo urumva n'abanyamakuru benshi ari abari batakiriho mbese abandi barahunze urakizi na igihugu cyacu muri uko byari bimeze kiriya gihe ubwo rero twaraje hari ahantu nakoraga muri leta ariko ntibyambuzaga rimwe na rimwe gutanga umusanzu kuri radio Rwanda wavuga wakoraga iki kuri radio Rwanda icyo gihe yakunze kwibandamo cyane byari gutu nagiraga ikiganiro cyacagaho ninjoro kuri radio Rwanda cyacagaho ku cyumweru ninjoro cyitwaga ngo kiri bukibuka cyitwaga ndakibuka cyitwa ciel mon dimanche eh ciel mon dimanche aho nagiye hose nagiye nkimukana narakigiraga ariko wareba nko mu gitondo abantu bajya kujya mu buzi ahantu hatandukanye ugasanga nta makuru bafite aremereye ubwo rero turisuganya n'abandi bagenzi banjye turavuga tuti noneho nubwo aho muri leta umuntu akazi katangira gasambiri umuntu yajya atanga amakuru mu gitondo noneho ko turi batatu tuzajye tugira amakuru mu gitondo
hashira nk'amezi atatu dukora wave gutanga ayo makuru ukajya muri ka kazi ka leta cyangwa ugasubira mu rugo kwihindura kubaza wabaga waje yo saa 9 z'ijoro ukajya mu rugo kwihindura ukambara neza nyine nk'umuntu agiye muri ofisi aho muri 94 hari timu y'abanyamakuru bake nkabo gatatu uvuze bibuka mwatangiranye uvuga uti ariho arabo twatangiranye twakoranaga kandi niba nganya kwigendera Emmanuel Rushingabigwi we yarari muri radio Emmanuel Rushingabigwi ni nawe twabivuganye avuga ati se ko muje abantu bakaba barashize twabashatse ukuntu twajya dutanga makuru mu gitondo cyakare turi batatu noneho mwe byenga sigara hano ko nkurano mwe mukigira mu bindi byanyu ariko buri munsi mu gitondo mukaza noneho mwamara nk'amezi atatu umwe mu bakora hano muri radio Rwanda akazaza muri ya timu y'abantu batatu umwe akavamo uruva yari nka training uwo muri twebwe akavamo hakanjiramo umupermana wa hano gurutyo hashirana imezi atatu uwundi umwe muri twebwe akavamo kugezaho timu y'abantu batatu izaba ariyo y'abantu bakora hano nabo bakaba batraininga abandi umuntu wa kabiri ndi gutanga makuru tunigisha kuri Emmanuel Rushingabigwi undi wa kabiri ndi Clément Robert Rutenderi iryo zina ntabwo nari ntizi nawe ni umuntu aracyariho we aracyariho okay rero muraje murakoze icyo gihe cyamaze igihe kingana iki cyo kuzahura Radio Rwanda n'amakuru ya mu gitondo ubwo byatwaye igihe kingana kumvaga habaga evaluation mu mezi atatu yabagaho evaluation byatwaye nk'amezi nk'ane cyangwa atanu hagenda haboneka abandi birumvikana agiye nusubira kuri CL Monde Manche ariko byaba ngombwa rimwe na rimwe umuntu akajya gutanga ubundi musanze mu bindi bitandukanye nk'uko wavuze yuko n'ubundi wari uzi ibintu byinshi guproducing amakuru kugira gutene iki kandi ariko icyo gihe n'uburyo bwari butoroshye hakiri uburyo bwa kera n'ibikoresho bwaye kandi bukeye ibindi barabitwaye none icyo gihe muti mwazaga saa 9 muje gukora ayo makuru ese umuntu yararaga yatarukwe mukayahuriza hamwe ko nta telefone zoroshye byabagaho mwahuzaga amakuru gute mu gitondo kugira ngo muyasome oya twarahuriraga bageraga saa 9 z'ijoro noneho tukavugana tuti uno munsi wowe uraza kugira presentation wowe uraza gukora amakuru yo mu gihugu wowe ukora yo hanze ubwo tayari batatu bakagira tayari ubwo wa undi rero agira presentation ameze nka coach niyo ahindukira akavuga atari ko Jabo hano bimeze gute muri iki gihugu cyangwa agahindukira atahana bimeze gute umva tumaze rero kugira iyo gahunda umwe wese ahita ajya gushaka amakuru ahita ajya gushaka amakuru cyangwa tutari igihe twakoreshaga icyo gihe hari hakira amadepeshe interineti itaraza neza meze nabi cyangwa se nimba uzi kuzazinduka nawe ukarara wumva amakuru hahandi unayandika uyandika ufata za main points ntabwo byari byoroshye yari bikomeye cyane muri icyo gihe ariko byagiye biza buhoro uvuye rero kuri Radio Rwanda mu kitwaga Orenforo ubwo turi za 94 kongera kuzamuka 94 94 rero ubwo uziko atari amaradiyo yigenga ni nta yarahari arahari n'abantu bagifite n'ibisigisigi bya RTLM bumva iradiyo yigenga nayo ishobora kuzongera ikagira nka ya yindi yagiye byumvikana neza ko RTLM isa nkaho yavangiye ikintu twakwita nk'amateka y'itangazamakuru ryigenga cyane bavuga bati none aba bantu bagira gutya bakazana nka biriya ubwo rero byabaye ngombwa yuko iradiyo ya mbere yari igiye kuvuka byabaye ngombwa ko tuyijyamo kugira ngo badata umurongo nka ya yindi yahoze kugira ngo abantu bagirire icyizere yari Radio 10 muri 2004 nayo yatangiye 2004 ubwo naho wahise ujyayo nahise njyayo nayo tujya gukorana n'abandi muri iyo radiyo yigenga niyo yari ya mbere iranahitinga nta zindi zari zihari turakomeza turakora mu biganiro mu makuru kugezaho n'abandi banyamakuru batangiye kujya bamenyera bakajya babona n'amahugurwa menshi ya CN Monde Manche warayikomezanyije kuri Radio 10 narayimukanye
Mukanyengezeyo nkura n'ibindi biganiro. Jabo niba atari ibanga n'iryari wowe wabanze kubona yuko uko biri kose watangira kuvuga uti uff nibura ubu ngubu batangiye kuboneka abantu bashobora kutukorera mu ngata mu banyamakuru ukurikije iyo parikur guhera 94 kuzamuka ni nk'uwe mwaka wabuvuze uti ndabona barumuna bacu batangiye kuzamuka nawe ukaba waruhuka ukanwa kutuza ni nko muri za 2010 numugwa abasore n'inkumi bari batangiye gukunda yego 2010 ubwo hari hatangiye kuboneka n'amashuri y'abanyamakuru ibutare ndetse nabwo ni nabwo perezida wa Repubulika yatangaga impano yari yashuri ryo kukicukiro hari ya ari ntangiye kwizera yuko abandi urundi rungano rugiye kuboneka muri bakunda uyu mwuga kandi rukawukunda rukoresha neza kuko hari n'igihe umuntu yibaza ngo ari warahitinga ariko ahitinga negative noneho rero hari umuntu ushobora kuvuga ati mu gihe gitambutse wenda duhere 2010 kuzamura kugira ngo wenda dufate iminota mikeya akavuga ati mu mvugo zanza baravuga ngo umuntu yarazimye bati Jabo ntabwo tukimwumva cyane Jabo byaba bimeze gute noneho mu myaka 10 itambutse kugeza uyu munsi no gukura birimo ariko cyane ubu ni ngo gukora nka nk'umufreelance freelance urumva korana na maradio yo hanze atandukanye akagutuma inkuru ngo kugira command ni ngo wa telefone muri viruti ndashaka pizza mufite pizza isa gute iri mu munyu n'abanari rero maradio hanze na mateleviziyo hanze n'ibinyamakuru byandika yari giye bivuga atari ko ati nitujya kohereza umunyamakuru aho tukamuriye hoteli tukamurira na transport tukamurira n'ibikingo aze kudushakira inkuru ukuntu covid imeze aho kusanga bizadutwara amafaranga menshi noneho wowe uri wanyu bitugirire tuzakohereze hanyuma tuzakohereza kandi ugasanga rero ni muri ayo makuru umuntu agenda akoresha ese twihuse tugarukiye kugira ngo tutajya wenda tupoze kubona umwanya w'ikiganiro ku buryo bwimbitse freelancing cyangwa se kuba umunyamakuru wikorera ukorera n'ibitangazamakuru bitandukanye ishobora gutunga umuntu ni kugira ngo wenda n'ababihitamo mu gihe nk'iki cyo kwihangira imirimo cyangwa se ibintu byoroshye bisaba umuntu w'umuregend ufite n'amateka muri uwo mwuga bakurambagiza bate babimenya bate babimenya kubera abantu mwakoranye hari abantu benshi twakoranye bagiye bajya muri ayo maradiyo hanze iyo rero maze kugira mu itangazamakuru babyita ngo kugira agenda kwa kundi urundi kuti mfite inshuti yitwa nakibahana abana n'abanyamakuru mwakoranye nabo mwagiranye za interview n'ibiki abo bose iba iri nka documentation yawe wari brandings noneho rero nkawe ukavuga uti utari kwati ngewe mva mu gihugu cya Senegal kandi hari inkuru nashakaga iri mu buriya bihugu by'ibiyaga bigari we kuvayo nta muntu wandangira ngo muhamagare tubivugeho urumva uwo muntu yakamuha nuza contact zanjye ati nazihawe na naka nazihawe na naka nashaka kutukora inkuru iyi niyo bo rero iyo umaze kuyikora uhita ujya muri data zabo ni ukuvuga ngo nuzaza nawe atakihakora ajya muri data kumva aragwahamagaye ati njye nasimbuye David uko bigenda buru ariko niyo ukora iyo nkuru neza iyo utayikora neza ntabwo utinda muri izo data zawe birumvikana ko hari nk'ibinyamakuru bitandukanye mpuzamahanga wenda ushobora kumansiyona muri iki kiganiro cyacu bya hafi murimo gukorana cyane by'umwihariko kugira ngo n'abagukurikira bagukurikire ntacyo bitwaye muri iki gihe na maradiyo cyane cyane ubu ndiho ndakorana na ijwi rya Amerika mu rurimi rw'Igifaransa hari n'igihe tukorana ibiganiro mu Kinyarwanda bakambaza nka dosiye imwe cyangwa inkuru imwe akavuga ati ariko turayicishaho muri cya kiganiro cyabo acamo ikirundi n'Ikinyarwanda
ati umuhanzi ari umuhanzi yapfuye ati turashaka kutubwira amateka yo kuba babikozemo kera gutyo Jabo Jean Marie dutambuka kuri iyo ngingo umwuga w'itangazamakuru ni umwuga waraga umwana wawe muri bibiye se ko mbona umwana sasiga agira amahitamo ya turavuga bijya bibaye umurage ku buryo wagira nk'abana ukavuga uti ariko igihe turimo kuganira igihe turimo mu bujyanama nareba umwe nkuramo nkavuga nti sha uzasigare kuri mikoro nubona bikunogeye ko nafite benshi se oya n'urugero nashatse kukwereka mu byukuri nicyo nahere mu kanya nkuvugira nkubaza nti freelancing yatunga umuntu yatunga umuntu nabona nashaka kuganisha mvuga nti se n'umwuga umuntu yaraga umwana akavuga ati kuko hari ibintu byinshi dukunze guhura nabyo nkatwe dukora muri uyu mwuga abantu bakaba bazi ko dusa nk'abishyizeho umusaraba twiturigorogota cyane ariko kandi undaka nakubwira ati ni umwuga uryoshye ni iki nubwo ugoye wowe urabivugaho iki naho nashaka kuganisha uragoye ariko uraryoshye uragoye ariko uraryoshye cyane cyane iyo ukora neza ariko nuko nyine muri ibi bihugu byacu byinshi byo muri Afrika usanga hari igihe nuwo mwuga usanga ari igihe ugayitse abantu batahuha uburemere bwabo abawukora cyangwa audience abawukurikira audience batahuha uburemere akavuga ati doruriya munyamakuru ariko iyo ukoze neza nk'ibyo bya freelance twavugaga hari igihe ukora inkuru nta wayigutuma bibaho ugakora inkuru nta wayigutuma ariko ukabona ko ari inkuru abantu bategereza kumenya noneho ukajya kwigurisha umuntu akazi agakoma ngo ati nari mfite inkuru iyi niyi murayingurira cyangwa ubwo ni ubundi buryo bwo kwa freelancing utarinze gutumwaho sinzi babyita story bank urumva ati ugakora banki y'inkuru ati murayigura dufate nko muri bibiliya bihugu byo hanze uri umu freelance ukaba n'umu cameraman hari abita cameraman dogere nta muntu amutuma Afghanistan urakubita akabafasha itika akabafasha indege akagenda akagenda akajya kuri France na carte ya presse yerekana ko ari umu freelance akakavaringa inkuru yarangiza branding akayitangaza yarangiza akababaza bose ati buriya kanda hari nige nari impari ninda kigura akajya ku isoko urumva BBC kavuga ati turaba mbere CNN na Toya twe turongera haya umugura kiza agafata titre akayishyira hariya akayibrandinga akayicuruza ati nyama ino nkuri bega muri za mvugo z'iki gengo inkuri gurishwa inkuri gurishwa none hariya jamba ariko kandi akakorera umuntu akaba afite inkuru ye ati mfite ibi nibi nimwe agura ati mfite iboro cyangwa mfite imari mfite imari urumva cyo gituma uzabona abazungu benshi bakunda kugenda na za kamera na za foto kuko nabazi aho ari bukure imari hashize nk'imyaka ngira ngo igera kuri 10-15 yigeze kumva indege ya Ethiopia yigeze kugwa kera igwa muri nuza muri umukameramani yibereye kuri plage yaje gutera imitoma ariko afite apareye ariko yarayibonye ihora udukimanuka amasegonda 7 kugira ngo ayibure muri kamera yarayifotoye yabaye intambara kugira ngo ayigurishe bararwanye nabagenda azamura n'icyamunara kugira ngo ayigurishe kuko ariya mateleviziyo abashaka yuko ariyo abyerekana ba mbere bakabrekinga news abandi mushaka kuza gutoragura ariko biba byabaye muri breaking news ikaba scoop nk'urero urumva uwo mugabo sinzi ko agikora ashobora kuba ubu yarabaye umunyemari uko byagenda kose kubera amasegonda 7 uko byagenda kose muri uyu mwuga wacu duhuriyemo w'itangazamakuru ndamukumva neza nkumva usa nk'urimo kugira inama abakiri batoya uvuga uti ukuntu iminsi yose nukora uri tayari bakubwira ngo ngwino kukazi ngo imodoka ngo ntiraza nitaza ufitanye gahunda n'aba auditeri bawe bose baramenya ko imodoka itaje wagiyeyo ukaza gukompleninga nyuma niko bimeze niko gukunda umwuga rero umuntu akabona umunyamakuru aya n'agakamera aya n'akarikoda nyamara kandi wa mugani ashobora kubibyazamo umusaruro n'ubucuruzi bukomeye cyane so rero ndumva mu by'ukuri niba nta kindi kintu wakongeraho muri aka kanya wenda
twari turi mu bijyanye na Palmarès yawe n'amateka yawe twumvise inama ugira itangazamakuru twasa ahari n'abahinira hangaha tukaza kujya mu kindi kiganiro cya kabiri sawa murakoze murakoze cyane